Reka nanone tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza cyane, mwe mwese mudukurikira mugamije kugura, kugurisha, gukodesha, haba inzu, imodoka ndetse n'ibibanza. Nanone kandi tugarutse muri iyo gahunda kubera ko tubafitiye inzu nziza kuri mwe mwese mushaka inzu yuzuye, inoze, ikoze neza, ya nzu ugura ugahita ukorerwa mutation kandi ugahita wimukiramo nta kindi kintu na kimwe uyikozeho. Karibu cyane. Uyu munsi twatembereye mu murenge wa Kinyinya, twatembereye muri Kinyinya hafi mu isantere yitwa mu Birembo, mu isantere yitwa mu Birembo cyangwa se hafi ya gare ya Birembo, hafi y'urusengero rwa ADEPR Birembo, aho bisi zikatira. Tuhasanga inzu nziza yuzuye, inoze, ikoze neza, ya nzu wagura ugahita uturamo. Mbere y'uko nyigutembeza, reka mbanze nkubwire ko iyi nzu ishaka cyangwa se igurishwa miliyoni 17 zitarimo ibiganiro. Kuri miliyoni 17 zitarimo ibiganiro, mbisubiremo, zitarimo ibiganiro, uragura iyi nzu iherereye i Kinyinya hafi ya gare ya Birembo, ifite icyangombwa cyayo cyihariye, urahita ukorerwa mutation. Ni inzu ifite amasuku yose ashoboka, uhereye inyuma ku rupangu kugeza n'ahandi hose, nk'uko ngiye kugenda mbikwereka akantu ku kandi. Iyi nzu ishaka cyangwa se iragurishwa miliyoni 17. Ni inzu iteye muri buno buryo, ikoze muri buno buryo. Ndabanza nkwereke inyuma uko igaragara, hanyuma noneho tuze gatoya tuzenguruke, nze nkwereke imbere. Iyi ni portail yayo nziza cyane, muri design nziza, amatafari ahiye kuri portail. Hanyuma twinjiremo imbere. Tukinjira imbere, ndabanza gatoya nkwereke ibikuta ukuntu bimeze, ndetse reka manze manuke gatoya mbere y'uko nkwinjiza imbere mu nzu, hanyuma noneho nkwereke ko iyi nzu yose mu mbuga ari amakaro. Iyi nzu tugiye gutembera ifite annexe. Iyi annexe ni icyumba, hirya urabonaho imiryango ibiri, ni douche na toilette. Hanyuma nanone nkwinjize nyirizina muri salon y'iyi nzu, salon nini, imeze neza, ikoze neza, intebe waba ufite zose zajyamo. Hejuru urayibona ni languette ifite design nziza cyane. Hanyuma urabona ko inzu yose ni amakaro. Icyo abikoze, ntabwo ndi bujye mu byumba. Iyi nzu kubera ko ifite ibyumba bitatu na salon, douche na toilette biri imbere, ndetse hanze hakabaho indi annexe na douche na toilette nk'uko nabikweretse mbere. Hanyuma noneho hepfo gatoya hasigaye umwanya wa kujyamo ama fosse optique, ibintu byiza cyane. Ni inzu rero igaragara ko iteye neza cyane. Ni inzu y'ibyumba bitatu na salon, douche na toilette, annexe ndetse douche na toilette hanze. Miliyoni 17, nimba uzifite nyandikira kuri iyo nimero ubona kuri screen yawe, cyangwa se umpamagare uze tujye gusura iyi nzu duhite tunayishyura. Amahoro y'Imana akomeze abane nawe. Bye, ciao.